tugaraguzwa gati gakomeye cyane dufite akarengane rwose mwadukorera uvugizi bakaturenganura kandi nk'ubu ngubu nkanje nakoreraga nje nakoraga ibintu by'ubaje mvuga ngo nta amasezerano y'ubukode yanditse bimwe twita kontra amasezerano aba arimo ibirengera umucuruzi wahawe iyo nzu ari gukoreramo Ibi ni bimwe mu bibazo by'ingutu bigaragazwa na bamwe mu bacuruzi bakorera mu miryango itandukanye igize rino soko rya Bishenyi aho bavuga ko ngo kuba badahabwa amakontra mu gihe batanze amafaranga y'ubukode ari kimwe mu bibatuma bagaraguzwa gati amafaranga utanze habone kundi mukiriya ukwisumbura ku mafaranga watanze ngo bakagusohora shisha itabona mu muryango wakoreragamo urugero n'uyu mucuruzi wakoreraga muri umwe mu muryango witwa Claude uvuga ko kuri ubu ngo guhera kuwa gatanu w'icyumweru dusoroje kugeza amagingo naya yafungiwe umuryango we w'ubucuruzi nka kimwe murimo kumuteza igihombo anahera hatabaza manager w'isoko akaba ejo bundi yaraje akaba ahita agahita azakavuga ko atancaka ko kandi ako kanya ngomba kuva mwaho ngaho ntago yansobanurira impamvu Namusabye ko byibuze yama igihe cyo kuba nabonye ahandi najya cyangwa se aho nakorera ntiyigeze abyitaho ahubwo yasa neza abashinzwe umutekano bamvunagura ibyo nakoraga nacuruzaga hana bacuruzaga inzugi acuruza ibitanda ibintu byose by'ububasha nabaga mbifitemo hano nayikodeshaga nayikodeshaga nishyiraga 150 ku kwezi none gukurwamo gutyo wabyakiriye ute nuko wabuze ubwishyu niki kihishe inyuma yabyo ntago nabuze ubwishyu kuko banansohoyemo n'igihe cyanjye kitaragera gituma nyine umuntu atagira ikintu yenda yanamuvugaho nuko nta kontrato twagiranye kuko turagenda tukishyura mu ikayi ku buryo mwadukorera ubuvugizi icyo kibazo bakakidufashamo na rura niyo yabyumva ikabimenya ikaba yagira icyo yadufasha ku bijyanwe no kwishyura amafaranga mu iri soko gufungirwa mu buryo butunguranye byakugizeho izihe ingaruka zo zirahari nyinshi cyane kuko nk'ubu ngubu njya kuzamo hano natse amafaranga natse kredi mu kuyaka ndaza mfungura umuryango mu byukuri na amafaranga nashoyemo hano nta nayo nari nyifite ariko ubu ngubu nari ndi kurwana ku iseta ubu ngubu iseta niyo nagenderagaho ngira ngo nishyure ya banki none bahankuye nabi ni ikibazo ukeka ari iki cyishe inyuma y'ibyo wakorewe ni ukuvuga ngo ikintu cyishe inyuma bishoboka ko hari uwo babonye wishyura menshi arenze ayo nge nishyuraga kuko nk'ubu ngubu naha ngaha mu miryango ubona naho hari ibibazo umuntu yaraje yishyura umuryango n'undi araza arawishyura nabo barimo barabara nabo bameze nabi umwe aravuga ati njyewe nkeneye umuryango wanjye undi nawe ati nkeneye iwanjye bivuze ngo abantu bakora muri iyi miryango bagaraguzwa gati tugaraguzwa gati gakomeye cyane dufite akarengane rwose mwadukorera ubuvugizi bakaturenganura kandi nk'ubu ngubu nkanje nakoreraga nje nakoraga ibintu by'ububaje nagira abantu nkorera baraza bakaguha avance nk'ubu hari umuntu nandi gukorera igitanda umuntu wakoze ubukwe ejo bakaba barankuyemo kuwa gatanu aribwo banamfungiye uwo muntu nawe sinigeze mukorera ubu hano hafungiye nyimwe ibintu byinshi cyane abantu bari kumpamagara baturiye he kugezana n'ubu ngubu aho guba banamfasha ubu bahita banamfunga ubu ndimo ndiyishayisha nishana abo nakoreraga ibintu bitewe n'ubuyobozi bw'isoko iki kibazo wakigaragarije umurenge akarere so nagiye kuri ribu yo ku Ruyenzi banyohereza kuri polisi ngiye kuri polisi banyohereza ku kagari akagari nje masanga irondo hano masanga abashinzwe umutekano
umutekano bahita banyohereza ku mukuru w'umudugudu. Umukuru w'umudugudu umwe umubwiye arambwira ngo icyo kibazo bazagikurikirana. Ni ibyo ngibyo ntaho bihagaze. Usibye kuba uyu mucuruzi avuga ko yarenganyijwe n'abakorera mu yindi miryango nabo baratabaza ndetse bakanashimangira ibijyanye n'akarengane avuga yakorewe. Nahaje ejo bundi nsanga wenda izo nduru zirahari, ariko mu bigaragara n'abantu bahano bose bavuga ko yarenganijwe. None nanjye je nabyibonyeho ko nishyuye umuryango, maze kuwishyura ejo haza umuntu arambwira ati kumbereye mu muryango wanjye. Ndamubwira nti ariko umuryango si wowe nakodesha, mfite abo nakodesheje. Niba mfite abo nakodesheje wagenda urebe abo wakodesheje nabo. Njye nakodesheje gatanu na gatandatu, umuryango wose kandi nawe urimo nawe ugiyemo maze ikimwe mukodesheje. Ndamubwira ati ariko umuryango nawe ukodesheje. Nyuma kontaburaraza arambwira ati umuryango ugomba kujya muri uriya wo hirya Claude avuyemo. Ndamubwira nti njye ntabwo bishoboka, njye ntabwo ntiramo hane sinatete ko ntabwo ngiramo hane, ariko sinava mu muryango nakodesheje kuko nawe ukodesheje njya kurangura ndabizana, hari n'ibyo nakoreshejemo hano. Ubwo rero hagati aho ngaho ntabwo mwamvana mu nzu kenyege ngo njye mu muryango ntashaka. Uko nsinze ubwo ngubwo hagati aho ngaho njye ntabwo wenda mubona ikijyanye no kuba harimo akajagari muri iryo kodeshwa ry'imiryango. Icyo kintu cy'akajagari mu ikodeshwa ry'iyi miryango mubona ari iki cyishe inyuma yabyo bitewe biturukanye? Cyishe inyuma yacyo ni uko wenda ukodesha ntibaguhe n'amasezerano bakaguha amagitansi ya konsiyo usize gusa, noneho nyuma igihe bashakiye bakaza bakakuvanamo. Iri soko rireberwa nande? Uwonzi ni manager na kontabure na sekretari baba bari hariya haruguru mu murenge wa Runda. Murenge wa Runda murasabisha ngo kajagari kawe kayo twasaba kontara. Niba wishyuye kujya kontara apane ejo kukubwira ngo vamo ejo vamo, nkange urumva barimo bambwira ngo nimve mu muryango mumazemo iminsi itatu ngo hari undi bawutaka. Kandi uwo wundi niba narishyuye amafaranga afata amafaranga y'amezi ane nkayishyura, umuntu akaza akishyura azi ko hari umuntu wishyuye, urumva atari ikibazo se? Icyo kibazo kimaze igihe kingana iki buri mu kwezi bwo muba mwishyuye amafaranga? Buri kwezi twishyura 100,000. Hose. Wishyuye 400,000? Nishyuye 400,000. Mura 300,000 by'amezi atatu na konsiyo isigara 100,000. 400,000. Urumva hahita haza ako kanya nkinjira mu nzu ntangiye gucura. Si bazi wenda ukuntu nabonye amafaranga, ukuntu umuntu abona amafaranga bitewe wenda n'uburyo yagiye muri banki cyangwa yagiye gute. Ati hari umuntu wishyuye uwo muryango, kandi uwo muntu wishyuye umuryango yawishyuye nyuma yamaze kwishyura. Njyewe sindamenya nanjye uko bimezemo. Ubu ngubu babimbwiye nimugoroba, ariko nanjye ndumva hagati aho mfite ikibazo ndacyategereje kugira ngo numve umwanzuro w'uwo, kuko nababwiye yuko njye nashobora kuva mu muryango ngo njye mu wundi. Afazari baza wenda tujyane banyishyure wenda niba bashaka kumvanamo ibyanjye mfite, ariko navuze ngo mvuye mu muryango njye mu wundi ntashaka. Kuko iyo uje kwishyura ari nomero ushaka ukayishyura ubishaka uzi n'icyo ugiye gukoreramo, ubwita yibonye urabyihorera gukora ukajya gushakishiriza ahandi, ntago wajya mu nomero utashatse. Amakuru y'uyu nguyu we Claude nuko nasanze nyine biri aho ngaho kuko njye nari ndi mushyashya. Ndi mushyashya n'ibyo makuru ntayo ngenda numva, ayo ntanze ariko n'uburyo naraye nyumvise nanjye kuri njyewe. Ibya hano rero buriya abagabo dukodeshereza hano Claude, kuri gahunda ya Claude bafite ukuntu baba bavuganye, bafite n'ukuntu wenda baba bamwemereye gahunda agiye gukora nk'uko yabibabwiye yuko ndakeka babwiye yuko bamuhaye umuryango bazi ibintu aje gucuruza, ntabwo yahise ko afata umuryango yiha imfunguzo arangije arakora. Bamuhaye umuryango abagura ibyo aje gukora arabikora,
ahubwo wenda ikintu bashobora kuba batarumvikanyeho ntekereza gishobora kuba cyarateje n'iki kibazo ntago baganiriye ku mpinduka zigiye kubaho kuko nimba Claude baramubwiye ngo natanga umuryango wenda akabasaba igihe cyo kuba bakimuha kugira ngo yitegure urano y'umuntu ari gukora business aragiye biba ngombwa ko ibyo abafite mwaho ngaho atete ibonera umukiriya ngo abitange agakenera igihe cyo kugira ngo ibyo bintu bifite mwaho ngo abicuruze cyangwa se nkuru ufite amakomande ayatange agiye yabona kuvuga ngo avuye mu muryango wabo araho wasubije ibyo nibyo numvaga wenda bari kuganira aho kugira ngo bafate imyanzuro bashwane gutya na gutya ukwizinzu n'ubundi barazubatse kugira ngo abakiriya baze bazikoreremo ntago bazubatse kugira ngo abantu baze bazijyemo nibamara gufatisha babavanemo kubw'impamvu wenda runaka kandi zinabayeho habaho kuganira ku mpande zombi rero mbona harabayeho mystique ko batigeze baganira ari ku ruhande rwa Claude ari no ku ruhande rw'abayobozi begeranye bakaganira bakemura ikibazo biture bitaba ibintu birebire icyo nicyo rero nakivugira ku kibazo cya Claude ngire ku rwange ruhare hano ntago mamaze igihe kirekire ariko igihe mpamaze gishoboka icyo navuga akanunjya mbona hano gasa nkaho kabakabangamye urabona twese tuba ducuruza hari ugiye gukora ibintu ukavuga ati wenda urugero nimba hano mpakorera nshaka kwaka amafaranga bena muri banke sibyo bakama nk'inguzanyo ya miliyoni nk'eshanu urugero miliyoni eshanu ukavuga se ninzi ifata izo miliyoni eshanu nkazizana hano nta kizere mfite cyane ndi gukorera baradushishikariza ngo twaka amafaranga dukore uko nguko tugire gutya ugasanga nimba natse miliyoni eshanu ahantu nimba mu gitondo bavuze ngo hari umukiriya babonye utanga amafaranga arenze ayo wakodeshaga hari uburyo babigenza bakaba bagira ute bakuvana muri wa muryango kubera iki nta cyemeza kigaragaza ko uwo muryango wafashe hari garanti nta masezerano y'ubukode yanditse bimwe twita kontra amasezerano aba arimo ibirengera umucuruzi wahawe iyo nzu ari gukoreramo n'ibirengera nyiri nzu watanze iyo nzu igiye gukorerwamo icyo kintu hano nabonye ntacyo wagira kandi ni ikintu cy'ingenzi cyane ku mucuruzi kugira ngo ejo nakenera kujya kwaka amafaranga banke azabazi ngo wenda iyi kontra mfite hano ndizeye neza ko ahantu nkodesha nta kibazo kizavukamo n'aya mafaranga natse banke nzahora uburyo nyishyura nkawe se koko vare uramutse watse credit nonaha bakayikwemera bakayigusinyira bakaguha amafaranga miliyoni eshanu ejo mu gitondo maraje akavuga ngo ahantu hari abantu baje kuhakorera wowe ntukemerewe kuhakorera kubera impamvu wa BCD utazi zamu kujyana fulani dushaka kujya gukorera aho havi kandi ahantu umaze kwa forma abakiriya barahakuzi urumva bazi uburyo utanga serivisi none barahakuvanye n'aya mafaranga wayatse kubwo impamvu y'uko ubona muvuma yawe imeze bakujyanye hari ahantu hashyashya simvuze yuko nge byambayeho ariko ibyo biba kuri bagenzi bacu natwishura kutubaho so icyo kintu rero turagishaka nk'abantu dukora muri rino soko baduhe contract y'amazu y'ahantu buri muntu akorera kugira ngo tubashe kwiteza imbere n'isoko naryo ribona n'uburyo rizamuka tube tuvuga ngo ibintu turi gukora biri safe naho gutya mu kajagari ndaje wowe uzanye amafaranga nimba nishyura n'ibihumbi ijana uzanye ibihumbi ijana na mirongo itanu cyangwa magana abiri urishyura imyaka ibiri wowe nimba uri umukene unatoka icyo gihe nimba watse amafaranga y'abandi uzayishyura ute nibyo no mu petero arimo avuga ngewe nshobora kuba naratse amafaranga nkaza gukora ububaji hano narize mbona amafaranga ndangiza ishuri nakiseta barayimpereje amafaranga arashya yarahiye none naringezaho kugira ngo mbyaze iseta umusaruro none barambwiye ngo vamo sinzi uko wenda byagenze nyuma nawe nagiye mbyumva gutyo by'urugambo ariko urumva harimo akantu nyine utamenya ngo ukameze gute ubundi iri soko rireberwa nande ni akarere ni umurenge bimeze bite iri soko rero twebwe ndakeka turi nk'icyiciro cya gatatu tugezemo hano iri soko ibibazo bisa nk'aho bihoraho kandi iri soko abantu njya mbona bashobora kuba barireberera hari uwo bita diregiteri hakaba na kontabure ariko kontabure wa hanini
ntabwo akazi cyora kujya kwishyuza afata amafaranga bitewe na imiryango ifite abantu direteri w'isoko niwe navuga ko ariwe ureberera isoko kuko nkeka hari nyiraryo yana twakwita nka CEO niko nane navuga w'isoko hakaba na direteri w'isoko ibyo ntago nabijyamo cyane kuko simba nzi byabyo mwabaza abandi yo ndaba dukodesha nande senyirize dukodesha ni isoko rya nimba CM common market sinzi bicho gutyo urumva ngo wabona niwe dukodesha nabo abo bantu rero hari aba abayobozi babo aribo bariya nyine ndi kukubwira ariko hari undi muyobozi mukuru ushobora kuba hari ubarenze sasa uwo muntu ntagaragara ikifuzo cyacu kwitangaza twebwe ikifuzo cyacu kwitangaza makuru ni iki kimwe kumwera ko kuri jewe baduye contract y'ahantu dukorera sibyo kugira ngo tube turi safe mu bucuruzi bwacu ikindi cyakabiri bajye badusanga batwumve badu nta nama tugira nk'abakiriya babo nta bantu tugira baduhagarariye hano tuvuga ati wenda mwitore mw'abantu batanu cyangwa 10 baze dukorana inama tubageze hi imyanzuro bitewe n'ibibazo biri muri isoko icyo kintu ntikihaba ngiye gucyanye giti ibyo bintu ko ari bibiri baduye contract zano dukora kugira ngo tube safe tubashe kwaka n'amafaranga wenda mu gihe bibaye ngombwa kuyakeneye shura gutayaga ariko mugenzi wonya shura ko afite icyo kibazo cy'ubujyo yayaka ikindi cyakabiri badusabe komite y'abantu dukoreramo hano baje badukoresha inama kugira ngo bashe kumenya ibibazo dufite apana kuva muri office immediately aze agwe ku muntu ngo nje ndavuze ngo vamo hano uje hariya kubwuko iri soko nta burenganzira ufite ngo twarubatse icyo ni ikintu kiba kitagaragara neza ari imbere y'abakiriya mugani wa munyamakuru ntabwo bayimeze neza mwizerwa rafiki umunyamagacingo bikorwa w'uyu murenge wa Runda avuga ko kino kibazo atarakizi kandi nta n'umucuruzi wari wakabagejejeho iki kibazo ngari ko bagiye kugikurikirana bwangu turumva ko isoko atari iryacu n'ubundi ari iry'umufatanya bikorwa ntekereza ko iyo bagiye kujyamo rero bagirana amasezerano ubwo rero bagize ikibazo bakatwitaba bakabafasha ariko nta muntu wangize ikibazo gisa gutyo njye numva wagira ikibazo kuko turahahora neza n'ubona arahiriwe ne urane hafi y'ubuyobozi wagira ikibazo yatwegera akatwereka tukareba tugahamagara abanyesoko tukaganira numva bidakomeye turacyakomeza kuvugana n'inzego zirebwa n'iki kibazo ubwo baragira icyo badutangariza ku bijyanye n'akarengane k'abakorera muri aya mazu n'icyo bagiye kubikoraho tukaba turabibagezaho mu makuru ya chata ikibazo cy'akajagari n'imicungire mibi y'iri soko ntago aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru ari nacyo abo bacuruzi baheraho basaba ko minisiteri y'ubucuruzi n'inganda n'abayobozi batandukanye babareberera bakagombye gutabara bwangu ikigaragara nk'akajagari mu micungire y'iri soko kikaba cyahosha BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda mu isoko rya Bishenyi ndindahiro Valence Papi.